Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Amazina yanjye nitwa Iradukunda Didier, ndi umukorerabushake wo mu Karere ka Gasabo. Maze umwaka umwe ndangije kwiga. Twashoje urugerero. Iki? Nize HEG, History, Economy na Geography. Turabashimira cyane kuba mwaratwubakiye amashuri ya 12 years. Njye niho nashoreje. Nari mfite icyifuzo cyangwa se ubusabe. Njyewe ndumva umwuga wanjye w'ubukorerabushake nawukomereza mu ngabo z'u Rwanda, ariko narabisabye ubwa mbere biranga, ndataha, impapuro nziriraho. Byanze kubera iki? Sinzi ikintu banyangiye. Vugisha ukuri nanone, wabivuge nanone, wabishyize hanze, vugisha ukuri. Agomba kuba hari impamvu kandi urayizi. Nta muntu washobora kwanga gusa ngo bo kumubwira. Baratubwiye ngo ni uburebure, kuko hari ahantu twanyuraga bakadupima. Nabyo ntabwo ari byo. Turataha. Bagomba kuba barakubwiye ikindi. Nta kindi bigize. Ugahitamo icyo gisobanuro kuba ari cyo utanga. Excellence, nta kindi kintu bigeze bambwira, naratashye. Mu buzima bwawe umeze neza? Meze neza, nta kibazo, kandi mba numva mfite ubushake bwo gukorera igihugu ndi muri department y'umutekano. Ndashaka kuza, nta muntu wo mu ngabo uri hano? Ko ndeba mureshya se cyangwa unamusumba? Mumbarize umenye uwo ari we kandi umenye aho byabereye. Ndashaka kumenya uko byagenze mu by'ukuri. Mfata details ze. Ariko ku bashaka kujya kuba bakwinjira mu ngabo, igipolisi, izindi nzego z'umutekano, ibyo ubundi buri wese wujuje ibyangombwa, ko hari ibyangombwa bisabwa, ntuzibwire gusa ko ari ukugenda ugafungura umuryango ukinjira. Oya, hari ibisabwa. Uwujuje ibyangombwa, kandi biramenyekana, bishyirwa hanze, hari igihe cyabyo. Iyo bigeze ntawe uhejwe n'umwe. Uwo badashyiramo n'utari Umunyarwanda gusa, naho ubundi biremewe. Ibyo rero nagira ngo ndetse muzajye munabitinyukaga koko, mubijyemo, mujye muri izo nzego gukorera ubushake. Ariko noneho aha ubwo bushake bufite icyo buha uwagiye muri ako kazi. Aha undi. Undi umwe hano, umuntu ufite indangururamajwi yadufasha agahereza ahangaha imbere. Reka twege. Murakoze, Nyakubahwa Mureke Perezida wa twumvikane. Repubulika. Mbere na mbere nshimiye Imana, kandi ndanabashimiye ko mfashe iyi microphone. Nje hano inshuro nyinshi nifuza kubagezaho icyifuzo cyanjye, microphone zikancaho, ariko ndishimye cyane ko ingezeho. Nitwa Mukandatira Julienne, ndi umukorerabushake wo mu Karere ka Rulindo, mu Murenge wa Kisaro. Youth Volunteers yangiriye akamaro mu gihe cya COVID-19. Bantoranyije nk'umukorerabushake witwaye neza, wahize abandi, bangira data manager w'ikigo nderabuzima cyacu. Nashyiraga abakingiwe muri sisiteme. Umeze utyo bakakunyuzaho microphone, ntabwo ari byo. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Tuguhaye Repubulika. umwanya winigure noneho. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nyuma yo kungira data manager kuri uyu mwanya, ndumva noneho inzozi zanjye zibaye impamo. Biracyaza, biracyaza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nagiyemo mpemberwa A2, kandi hari n'abafite A0, ariko ku bw'ubwitange ninjye bahisemo. Nanjye mpita mfata umwanzuro w'uko amafaranga ngiye guhembwa ngiye kujya kwiga kaminuza, kuko abahemberwaga level yo hejuru yanjye bahembaga menshi. Ngira ishyaka, nagiye kwiga muri kaminuza ya UTAB i Byumba, nditanga, nkajya niga weekend, nkakora n'akazi, ndangiza icyiciro cya mbere cya kaminuza tukiri mu gihe cya COVID, bampa TUHUM ya A1, ndanayihemberwa igihe cy'amezi 3, ariko najya kwaka diplôme original bakambwira ko HEC yahagaritse gutanga izo diplôme. COVID ihita irangira. Mu by'ukuri, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, iyo diplôme, iyo ngize amarembo ansaba icyiciro cya mbere cya kaminuza, kandi ndayabona menshi, mbura diplôme kandi bampaye Ngo TUHUM. Wayikoze hehe? Muri UTAB, kaminuza ya Byumba. Ya hehe? Ya Byumba, UTAB. Ah, okay. Diplôme narayibuze. Nasabaga byibuza ko kubera ko nta kibananira. Minisitiri w'Uburezi. Kiriya kibazo ufashe kugikurikirana. Murakoze cyane, Nyakubahwa Perezida wa Tumenye ibyo ari byo. Repubulika. Ninyibona, mfite intego yo kuziga kugeza ku cyiciro cyo hejuru, ku Minisitiri rwego wamubonye aho rwisumbuye. ari, dore musange hariya. Namubonye, murakoze cyane. Birasa nkaho tutashobora gufata, hari uriya hariya mbonye umwe turangirize kuri we. Reka dufate umuntu uri hano. Aya, uriya. Uyu nguyu wicaye hano. Uwo nguwo ukuri iruhande. Ngaho nawe gira vuba niba uzi kwihuta. Murakoze. Hanyuma umuhe mikoro. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Nsanzimana Didier. Ndi umukoranabushake mu karere ka Musanze, niga muri IPRC Musanze. Twe nk'urubyiruko rw'abakoranabushake twiga by'umwihariko ibijyanye na tekinike, tujya tugira ibintu bita amaprojet, imishinga runaka, tugakora umushinga ari nk'imashini runaka ushaka gukora izakemura ikintu bitewe na sosiyete ubarizwamo. Ariko turacyafite ikibazo cy'uko usanga hari nk'umushinga ufite, ugasanga hari kuzamo icyo bita ubwenge karemano, artificial intelligence, wa mushinga wawe bikazarangira ugupfiriye ubusa, nta kintu kumariye. Nk'ubu nanjye hari umushinga nari mfite w'uburyo twabyaza umusaruro ku mipaka yacu, mu myambukire, tukajya dukoresha imashini, iyo mashini ikajya ikarikira imisoro, ibintu byose igahita ibikorera rimwe. Ikibazo cya artificial intelligence ni iki? Ni uko bitaragera ku bantu benshi, ngira ngo, ariko Imishinga tugira duhura n'icyo kibazo cyo gukoresha artificial intelligence, tukabura ariko icyo abadufasha. ntabwo gikwiye kuba ikibazo, gikwiye kuba opportunity, ahubwo gikwiye gukemuka. Yego. Minisitiri ushinzwe za IPRC ninde, niba hari? Murakoze. Nyura Murakoze, hano, Nyakubahwa Perezida wa Minisita ari hariya. Icyo kibazo ntabwo gikwiye kuba ikibazo. Ubundi abantu, ibijyanye na artificial intelligence, abantu bariho barabyiga, barabyihutisha mu buryo bw'ishoramari kugira ngo bigere henshi, bigere kuri benshi. Murakoze. Amazina nitwa Patrick Nshimiyimana, nanjye naturutse muri IPRC Musanze. Tuzi neza ko aho u Rwanda rwavuye, aho mwarukuye, nyakubahwa, mwarubohoye mu ngoyi. Gira Twavuga vuba. ko Gira vuba, ihute, ihute. Ikibazo nari mfite cyangwa icyifuzo, tuzi ko urugamba rw'amasasu rwarangiye rwo kubohora u Rwanda, ariko ubu aho Ntabwo rugeze rurarangira. Rwo kubohora Byaragabanutse. Rwaragabanyutse. Natwe nk'urubyiruko rw'abakorerabushake dukoresha imbuga nkoranyambaga, twifuzaga ko twakongererwa ubushobozi mu mahugurwa. Hari abakoresha imbuga nkoranyambaga mu buryo budakwiye, mu buryo bwo kubaka u Rwanda. Twifuzaga ko Mukwiye rero guhangana nabo. twifuzaga ko twakigishwa Urugamba neza. rw'amagambo rwabananira rute kuko? Ntabwo rwatunanira, ariko abenshi ntabwo bazi neza ko uburyo bagomba gusubizamo. Babuzwa n'iki se? Ntabwo babizi neza. Ntabwo tuzi ikibazo kirimo, dukeneye amahugurwa Muracyari y'ukuntu inyuma. twasubiza abo bantu. Abenshi bafite ikibazo cya interinete, abandi bakagira ibibazo bitandukanye by'ibikoresho bakoresha Nta kuri interinete. kibazo gikwiriye kuba gihari. Ibibazo ni iby'abatagana urwo rugamba ngo barurwane gusa. Twifuzaga ko twakongererwa ubushobozi kugira ngo tubashe kurwana urugamba Urashaka ubuhe rw'ikoranabuhanga. Abadafite ibikoresho, bafite ubushake bwo gukoresha imbuga nkoranyambaga bavuga neza igihugu. Aya udushubije inyuma kandi. Okay, murakoze nyakubahwa. Ubu ni ukuvuga dutange amatelefoni, dutange interineti. Aya ibyo ntabwo twari twabirenze, twavuze iby'abantu gukora, bagakoresha ubushobozi bafite, imbaraga, bakigeza kuri byinshi, noneho bikavamo ibyo ngibyo. Murakoze cyane, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ntabwo twamara umunsi wose hano. Iyo byashobokaga, ntabwo niyo twafata andi masaha 3, ntabwo buri wese yabona umwanya. Yego, nyakubahwa Perezida wa Tubigenze Repubulika. dute rero? Twasoza. Ibibazo ni byinshi, Perezida. Ibibazo cyangwa ibitekerezo ni byinshi, muri benshi. Navuga ko tubakunda gusa. Murakoze cyane. Urakoze, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Mukiri hano, twabashimira nk'urubyiruko kubw'umwanya mwaduhaye, ni iby'agaciro, turishimye cyane. Tubashimiye urukundo mukunda urubyiruko. Ariko ikindi, muri iyi minsi iza turaza kujya duhura kenshi. Murakoze cyane. Ndetse duhurira ndetse duhurira mu turere dutandukanye, mu ntara zitandukanye. Mujye mushaka umwanya aho ngaho twahuriye, ibibazo byasigaye cyangwa ibitekerezo bizatangirwa aho ngaho cyangwa bizabarizwaho. Abandi abumva rwose baremerewe cyane, mujye mutega n'imodoka ku muhanda. Okay. Murakoze cyane, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murakoze cyane. Murakoze cyane, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Twishimiye kubana namwe. Murabona ko urubyiruko runezerewe cyane. Ni muri urwo rwego rero, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mutwemereye twasoza gahunda y'umunsi, kandi turabashimiye cyane rwose. Mwabyumvise ruguru bavugaga ko tubakunda, turabakunda cyane nk'urubyiruko, kandi ntabwo tuzabatenguha. Rubyiruko! Imbaraga z'igihugu aho Niho. Mutoza w'ikirenga, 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 tuyobora neza y'imama we, ikirenga tuyobora y'imama we, yaduhaye umutekano w'ikirenga, tuyobora Sawa, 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 neza sawa. mama we. Mutoza w'ikirenga, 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 tuyobora neza. Eza y'imama we, yaduhaye amashuri. Amashyi yanyu ari hehe? W'ikirenga Amashyi hejuru. tuyobora neza y'imama we. Mutoza Twese, twese. w'ikirenga, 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 tuyobora neza. Y'imama we, ngo nta majwi ndi kumva. W'ikirenga tuyobora neza y'imama we, ikirenga tuyobora neza y'imama we. Ngo yaravuze. Yaravuze inde wiki? Twese. Twese dukomeze, twese imihigo.